Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, nshuti muvandimwe duhuriye kuri uru rubuga rw'ububyutse muri Afurika yo hagati. Njye nitwa Tabitha C, ndi umugore uhishuwe, ufite umutwaro wo gusengera abatuye mu biyaga bigari, ariko cyane cyane abatuye mu burasirazuba bwa Kongo. Uyu munsi ibirimo kuhabera nibyo binteye umubabaro, nibyo binteye agahinda, bituma nubwo n'ubundi mbasengera, ariko nza hano kuri iyi cano. Turahuye rero, buriya hari impamvu ibiteye, ntabwo byikoze gusa, ni Imana ibishatse kugira ngo duhurire hano. Niba unyemereye, niba nawe ufite uwo mutwaro, reka tuzamurire hamwe iri sengesho imbere y'Imana. Data wa twese uri mu ijuru, Imana isumba byose, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo, Imana ikiranuka muri byose, Imana itubeshaho, Imana itabara, Imana ikorera ku gihe cyayo, Imana itita ku mikorere y'abantu, Imana itita ku ntege nkeya z'abantu, ahubwo Imana yita ku cyubahiro cyayo kuruta ibintu byose. Ni wowe ndi imbere muri uyu mwanya, hamwe n'aba bene data turi kumwe duhuriye aha ngaha, turaje, tuje imbere yawe, tuje imbere y'amaso yawe, tukuzamuriye icyubahiro, wowe wera ibihe byose, wowe ukiranuka muri byose, wowe ugira neza muri byose, wowe uhebuje byose kuba mwiza, wowe utubwira yuko uri Imana yacu kandi utazatureka, wowe udukunda kuruta urwo abavandimwe bacu badukunda, udukunda kuruta urwo ababyeyi bacu badukunda, udukunda urukundo ruhebuje rugera aho wiyambuye umwana wawe Yesu ukamwohereza mu isi, urimo gushakisha ikiremwamuntu. Uyu mwanya ndi imbere y'amaso yawe, ndi imbere y'ubwiza bwawe, ncishijwe bugufi imbere yawe, jyewe umwana w'umuntu wambaye umubiri w'inyama n'amaraso, umubiri ucumura, umubiri w'umunyantege nke. Mana yanjye kandi Mwami wanjye, ndi imbere yawe ku birenge byawe, ndapfukamye imbere yawe, amavi y'umutima wanjye niyo mpfukamishije, kandi nuburiye amaso yanjye kuri wowe. Data wera, Data wera, ndi imbere y'amaso yawe, nihannye ibyaha byanjye byose, nihannye ibyaha bya bene wacu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, barimo gutikirira mu burasirazuba bw'igihugu cya Kongo. Ayi Mana ikomeye, ibyo byaha byose ndabyihannye, nihannye ibyaha by'abasore barimo kuhapfira, nihannye ibyaha by'abagabo barimo kuhapfira, nihannye ibyaha by'abagore barimo gukorerwa viyore, nihannye ibyaha by'abakobwa barimo gukorerwa viyore. Mana yanjye kandi Mwami wanjye, nzi yuko uri Imana inyumva, nzi yuko uri Imana itegera amatwi gusenga kwanjye, nkubaraye imbere ntakamba, nkubaraye imbere ndirira bene wacu, utubabarire Mana, utubabarire ibyaha, utubabarire ibicumuro, ibicumuro byose twakoze, ibyaha byose twakoze birimo kutakumvira, kuko ni kenshi ijwi ryawe ryavuze, nyamara ntitwigeze tukumvira. Ayi Mana Data, Mana Data, tubabarire, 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 babarira Abanyarwanda, babarira Abarundi, babarira Abanyekongo. Ayi Nyagasani Imana yacu, twishyizeho amaraso ya Yesu kugira ngo ayo ngayo ariyo tureberamo. Twebwe turi abanyabyaha, ariko niwe wenyine wakiranutse, kandi iyo uturebeye muri ayo maraso ye utwita abakiranuka. Niyo mpamvu Mana yanjye kandi Mwami wanjye, ngutakiye muri uyu mwanya, nkwinginga kugira ngo utweze muri byose. Ayo maraso ya Yesu adutunganye, ayo maraso ya Yesu atweze, ayo maraso ya Yesu adukureho imugayo wose uturiho, ayo maraso ya Yesu adukureho Gukiranirwa kose, ayo maraso ya Yesu adukureho ibituma utatwumva byose, maze unyemerere gusenga kwanjye kuze gukomanga imbere yawe, kuniha kwanjye, kuniha kwa mwene data dufatanyije iri sengesho, yaba arimo kuvuga nk'uko mvuga, yaba arimo gusengera mu mutima we, ariko akaba ari imbere yawe, akaba afite umutwaro, akaba afite agahinda, akaba afite umubabaro w'ibyago, Mwami Imana Data wa twese, w'imibabaro, Yesu w'i Nazareti, biri muri buriya burasirazuba bwa Kongo. Mana tukuje imbere, tuzi yuko wumva gusenga, kuko umuririmbyi araririmba ngo ni umwana mutoya uzi gusenga, ngo ntabwo azagira ubwoba, ngo ahubwo azafashwa no gusenga. Hari ibiteye ubwoba byinshi, hari ibiteye ubwoba, iyi si biruzuye, ariko uyu mwanya nzanywe imbere yawe no kunihira abari muri kariya gace k'iburasirazuba bwa Kongo, ay'igitare cy'Imana, ay'umurengezi w'abakwizera, ay'ubwihisho bw'abakwihishamo, aya masanje imbere y'amaso yawe, aya masaha imbere y'ubwiza bwawe, sinje kuvuguruza imigambi yawe, sinje kugira na kimwe nahindura ku byawe, ariko nyemerera wumve kuniha kwanjye, ariko nyemerera wumve gutaka kwanjye, nyemerera wibuke yuko abantu batuye hariya ari ishusho waremye, ishusho yawe, Mwami Yesu, Mwami Yesu, maze wibuke yewe Data wa twese, amaraso wamennye ku bwabo, maze ubagirire impuhwe, maze ubagirire ibambe. Oh Data wa twese, ndi imbere y'amaso yawe, hari impinja zirimo gupfa, Mwami Imana ikomeye, hari abagore barimo gupfa, hari abasore barimo gupfa, Imana yanjye, Mwami wanjye, hari abagabo barimo gupfa, ninde wabarengera atari wowe? Hari igitare cy'Imana, ni wowe ufite urukundo ruhebuje byose, ni wowe ufite urukundo umuntu atakunda, ni wowe ufite urukundo rw'ukuri rwo gukunda ikiremwa wiremeye. Mana yanjye kandi Mwami wanjye, aya masanje imbere yawe, aya masanje imbere y'amaso yawe, n'uburiye amaso yanjye kuri wowe, kuko ari nta handi haturuka ubutabazi bw'ibiyaga bigari. Ayi Yesu w'i Nazareti, ntabwo ubutabazi bwaturuka muri ONU, ntabwo ubutabazi bwaturuka mu baperezida b'ibihugu, ntabwo ubutabazi bwaturuka mu banyabwenge b'iyi si, ubutabazi buturutse kuri wowe bwonyine, nibwo bwagira umumaro, nibwo bwagirira umumaro uburasirazuba bwa Kongo, nibwo bwagirira umumaro abagore barimo kuboroga, nibwo bwagirira umumaro Mwami Imana Data wa twese, urubyiruko rurimo gutikira, urwo barimo kujyana mu gisirikare ku ngufu, abagabo barimo gutikira, nirwo rwagirira umumaro buri wese utuye hariya hantu. Mana yanjye, ndi imbere y'amaso yawe, ndagutakambiye Muremyi wanjye, ndagutakambiye Data wa twese, kuko ari wowe ufite urufunguzo rwa byose mu biganza byawe. Ayi Mana ya Aburahamu, Mana ya Isaka, Imana ya Yakobo, wowe murengezi w'abagutabaza bose, wowe ufite uko wabigenza abantu batabigenza, wowe urebera hose icyarimwe, nta na kimwe kigutunguye mu birimo kubera mu burasirazuba bwa Kongo. Warabivuze kenshi, ubiteguza abantu, ubabwira icyo bakora kugira ngo bagikore bihagarare, ibyo birananirana. Ayiwe Mana, none igihe kirageze, birimo birasohora, tubirebesha amaso yacu. Niyo mpamvu rero nta jambo dufite kuvuga imbere yawe, uretse kukubararira, uretse kwambara ibigunira, uretse kwisiga ivu, tukagutakira, tukakwikubita imbere, tukagusaba imbabazi kuko tutakumviye. Twumve Mwami, twumve Mwami, na bene data turi kumwe hano muri iri sengesho, dutegere ugutwi Mwami Imana yacu, urengere buri umwe wese uri hariya hantu, umutabare mu butware bwawe. yawe, imigambi ya Sekibi yakivangavanga mu bushake bwawe, izanywe no kurimbura, izanywe no kwangiza, izanywe no kwica, izanywe no gusahura, iyo ngiyo ndayihagaritse, iyo ngiyo ndayikumiriye, iyo ngiyo ndayirukanye, ariko ubushake bwawe nta na kimwe narenzaho, nta na kimwe narenzaho, kuko ntabwo nkunda abantu bahatuye kuruta uko bakunda wa Mana we. Ni wowe wabibumbiye nk'uko nanjye wambumbye mu biganza byawe, ariko ndagutakiye, ndagutakiye, ndagutakiye Data, ndagutakiye Data, kugira ngo buri wese umusure, buri wese uri hariya hantu umusure mu mutima we, umusure mu bugingo bwe. Mwuka Wera ntuhweme kuba hafi y'imitima yabo. Ubwoba ni bwinshi, imidugararo ni myinshi, amahoro ntayo. Ayiwe Yesu, ibiteye ubwoba birahuzuye, ariko icyama imitima yabo igatabaza wowe, ikubukira kuri wowe, ikaguhanga amaso, ikamenya yuko ari wowe byose, kandi ko ari wowe ushoboye byose, nta cyagutunguye. Rero byose biri mu mugambi wawe. Mana yanjye, Mwami wanjye, ndi imbere y'amaso yawe, ufite ibikoresho byinshi byo gukoresha. Mana Data, Mana Data, ntawagutanga imbere, ntawahagarara imbere yawe, ntawaburiza mu mugambi wawe, ntawabishobora, ntawabishobora. Uri Imana rurema, uri Imana iri hejuru ya byose, uravuga bikaba, urategeka bigakomera. Uri Uwiteka Imana y'Aburahamu, uri Uwiteka Imana ya Isaka, uri Uwiteka Imana ihebuje byose byose kuba nziza, kandi mu bibaho byose, mu bitugeraho byose, tubasha kugushima. Yewe Data, yewe Data, ni wowe wenyine uzi igikwiriye abantu batuye hariya, niyo mpamvu mbakweretse, niyo mpamvu mbatakiye. Ayi Nyagasani, ayi Nyagasani, ni wowe wo kubarengera, ni wowe wo kubasura, ni wowe wo kubasanga, ukabereka igikwiriye, ukabereka icyo gukora. Mu izina rya Yesu Kristo, bakubaha umwana wawe. Data, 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 aya masaha ndi hano kuko umpamagaye, kuko umpamagaye, kuko umpamagaye, kugira ngo nzamurire isengesho. Hari uwo nguwo riri bugire icyo rimarira, hari uwo nguwo rifitiye akamaro, niyo mpamvu nzanye hano kugira ngo mbashe kurizamura. Ndabizi neza yuko gusenga kugira umumaro. Iyo dusenganye umwete, hari imigambi myinshi ya Sekibi isengesho rijya riburizamo. Mana yanjye kandi Mwami wanjye, ndi imbere yawe, ndi imbere yawe, nguciriye bugufi, jyewe umwana w'umuntu, ariko ufite intimba n'agahinda, ariko ufite umubabaro w'ibirimo kubera hariya, w'ibirimo kuba ku kiremwamuntu. Ayi Mana, ndi imbere y'amaso yawe, wowe Mana ivugana n'abantu bayo, ukavugiraho abantu batabasha kubona, ukavugana n'umuntu mu mutima we. Oh Data, Mwuka wawe akagendamo ndani, akavugana nawe, ageze no ku munota wa nyuma wo kwimurwa mu isi, ukaganira nawe. Genda, genda, genda ugere mu mitima y'abagabo barimo gupfa urubozo, ugere mu mitima y'abasore barimo gupfa urubozo, bagere mu mitima y'abakobwa n'abagore. Ayi Mana, buri wese urimo gupfira hariya, cyangwa umwuka wawe wera akabanza akamusura. Mwami Mana Data, akamera nka cya gisambo ku musaraba. Ayiwe, nubwo cyari kiri ku musaraba, ariko cyarakebutse, kirahishurirwa, cyibuka yuko uwo bari kumwe abasha kugikiza. Reka bari gukora ku bagabo n'abagore, ku basore n'inkumi barimo kugenda. Mwami Imana yacu, mu gihe batatekerezaga, bagakurwa mu mibiri, baye kugutumbira wenyine. Ayi Data, ayi Data, mwene Data turi kumwe, mwene Data untegeye amatwi, hari ubwihisho, hari ubwihisho, hari ubwihisho butarimo gutangwa n'abantu, hari ubuhungiro. butabonwa n'abantu, ariko hari ubuhungiro Uwiteka Imana yashyizeho, nta bundi. Hari inkuge nka ya yindi Nowa yabazaga. Yewe yewe mwene data urimo kunyumva, uyu ni umwanya mwiza wawe wo kwinjira mu nkuge, cyane cyane wowe uri mu biyaga bigari, cyane cyane wowe utuye iburasirazuba bwa Kongo, ubu uri umunyarwanda, ubu uri umurundi, ubu uri umukongomani. Hari ubuhungiro bumwe, ubuhungiro bw'ukuri. Injira mu nkuge, injira mu nkuge, injira mu nkuge, kuko imvura yo nta kiyibuza kugwa, imvura yo nta kiyibuza kugwa. Ariko ndabwirwa n'umwuka w'Imana ngo nkubwire kwinjira mu nkuge. Mbese iyo nkuge ninde? Iyo nkuge ni Yesu Kristo, umwana w'intama w'Imana, uw'ab'isi banze, ariko niwe mukiza, niwe buhungiro bw'ukuri kuri wowe ubuze ukugira, kuri wowe ufite ubwoba, kuri wowe ubuze umutekano, kuri wowe utazi icyo gukora. Hari icyo gukora. Irukanye uhungire muri Yesu, agutegeye amaboko, nta kundi wabigenza, ariko hari uko wabigenza. Izere Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, umwakire mu mutima wawe, umubwire ibyawe, umubwire ibyawe, umubwire uti nguciriye bugufi, nihanye ibyaha byanjye. Ni ukuri agutegeye amaboko kandi urukundo rwe rurakuzengurutse, kugira ngo akumve, kugira ngo aguhumurize, kugira ngo agusure, maze naho wapfa mu buryo bw'uyu mubiri, ariko wijyanwe muri paradizo y'abera. Ndakurarika muri uyu mwanya kugira ngo wuburire amaso yawe aho ugomba guhungira ukuri ni muri Yesu, nta handi, ntabwo ari mu bindi bihugu, ntabwo ari hirya no hino aho urimo kuraragiza umutima wawe, ariko ubuhungiro ni bumwe. Injira mu nkuge, kuko imvura yo kugwa igiye kugwa, igiye kugwa, ndetse twatangiye kubona n'ibishashi byayo, ariko irakubye. Ariko nyamara hari inkuge twakinjiramo, hari inkuge wakinjiramo. Sinzi niba warakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Uyu munsi nicyo usabwa cyonyine, kumwakira kwawe niko kwinjira mu nkuge. Ubugingo bwawe buraba buzitiwe, buraba burinzwe, buraba buproteje, ku buryo icyakugeraho cyose ubugingo bwawe buba buri mu maboko y'uwakubambiwe, Yesu Kristo w'i Nazareti. Nawe uri hano, waba waracitse intege, waba waraguye, waba warigeze kumenya Yesu ugasogongera ku neza ye, warangiza ugasubizwa inyuma n'ibihendo by'iyi si, nawe urararitswe. Ni igihe cyo kubyuka, ni igihe cyo gukanguka. Ongera upfukame, usabe Uwiteka imbabazi, usabe Yesu kugira ngo amaraso ye yongera kubeho. Ayi, Imana iteze amaboko, itegeye amaboko wowe ubona yuko ubuhungiro nta bundi, ariyo yonyine, ariyo yonyine. Maze nitwicushumurira muri yo, turazamura isengesho iryumve, gutaka kwacu irakumva, kuniha kwacu irakumva, kuniha kwawe irakumva. Waba uri wenyine, waba uri mu bandi, ni igihe cyo guhunga, ni igihe cyo kwinjira mu nkuge, nibwo buhungiro nta bundi. Ni Yesu w'i Nazareti, ni Yesu benshi banze, ariko hahirwa bamwemeye. Ndagushishikariza kugira ngo umwemere. Nawe muri uyu mwanya urimo nta kindi cyagukiza keretse kwinjira mu nkuge ya Yesu. Niba ubinyemereye ukaba ucishijwe bugufi imbere ye kugira ngo wakire imbabazi ze, kugira ngo wakire agakiza ke, atangire ubuntu, ni ukumwemerera gusa ukamubwira ngo ndakwemeye, ngwino utegeke ubugingo bwanjye, ndakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye, nimuye Satani n'ibye byose muri jye, ni wowe wenyine buhungiro bwanjye, nyemerera niba ibyo ngibyo ubyemera ngufashe dusenge mbere yuko dukomeza iri sengesho, kubera yuko isengesho ry'umunyabyaha ni ikizira imbere y'Imana. Nta kintu ryamara, nta kintu ryamara, ariko iyo tubanje tukihana tugaca bugufi, Imana iratwumva. Reka rero niba ubinyemereye ukaba watuje akanwa kawe ko Yesu Kristo wabambwe ku musaraba ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, nyemerera ngufashe dusenge, nyemerera ngufashe dusenge. yawe, amaraso yawe Kristo nabe kuri uyu mwene data wemeye kugucira bugufi, wemeye kukwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe. Mwatuyeho imbabazi zawe, mwatuyeho amaraso yawe ngo amweze, amukize ikibi icyo ari cyo cyose, amukureho ubugoryi bwose bw'ibyaha yagiyemo, kutakumvira kose n'ibigari, ibyaha ni byinshi, ariko umurebe umutima kwakiranye uciye bugufi, nawe umubabarire data, amaraso y'umwana wawe Yesu Kristo amubeho menshi, amubeho, amweze, amutunganye, amukureho ikibi, maze amushyire mu nkuge ye. Yesu urakoze, urakoze kuko wumvise, urakoze data kuko uri hano, urakoze kuko uri kumwe natwe muri uyu mwanya mwiza, urakoze kuko utari hirya ahubwo uratwegereye cyane. Nyemerera wereke uyu mwene data kuri hafi ye, umuhumurize mu bibazo byose arimo, byaba ibibazo by'inzara, byaba ibibazo byo kwambara ubusa, byaba ibibazo byo guhagarika umutima kubera kubura aho ahungira, ariko umwereke ko umuri hafi kandi witeguye kumuhungisha. Kuba yakwakiriye byonyine, yamaze guhunga, yamaze kwinjira mu nkuge, hariyo gakiza ka Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyemerera data umufate umukomeze, nyemerera ibyo birimo bihindagana hirya no hino, he kugira na kimwe kimuhubanganya ngo gitume ava mu byawe, ngo gitume yongera gushiguka. Mana, ahubwo umukomereze amaboko, umukomereze ubugingo, ubugingo bwe buhishe mu biganza byawe, mukomeze, mukomeze uyu mugabo wemeye kugucira bugufi, mukomeze uyu musore wemeye kugucira bugufi, mukomeze uyu mukobwa wemeye kugucira bugufi, mukomeze uyu mubyeyi wemeye kugucira bugufi, maze wumva agahinda ke, umutabare kuko ari we mutabazi w'ukuri. Twabonye yuko ubuhungiro bw'ukuri buri muri wowe. Haleluya, haleluya. Akira imbabazi z'Uwiteka Imana yacu mwene data, kandi wumve yuko uku gusenga kwawe arimo kukumva kandi yiteguye kugutabara. Haleluya. Uwiteka Imana ikomeye, Uwiteka Imana ihoraho, Uwiteka Imana ihebuje byose, gushimiye kurimo kumva kuniha kwacu, gushimiye kurimo kumva gutaka kwacu, gushimiye kuri kumwe natwe muri uyu mwanya, naba bene data cyangwa n'uyu mwene data washimye ko tubana muri iri sengesho. Komeza umushyigikire, komeza umufatira amaboko, komeza umukomereze mu buntu bwawe, komeza umwambike imbaraga, komeza umwigishe. Nubwo situwasiyo arimo ari situwasiyo iteye ubwoba, ariko wowe nta kijya kigutera ubwoba, nta kijya kiguhindisha umushyitsi, nta kijya kiguhubanganya. Uri Imana itagihubanganywa n'imiyaga n'imiraba, kandi buri kimwe cyose, buri segonda iyo ari yo yose urakizi kirimo kubera mu burasirazuba bwa Kongo. Mana yanjye kandi mwami wanjye, niyo mpamvu ngusabye kugira ngo umanuke uhagarare, uhagarare ku mugeni wawe, umweze cyane, umutunganye, umutunganye, kugira ngo icyaba cyose umwishyira adafite ikizinga n'umunkanyari, ahubwo anezezwe nuko yambutse akaba atashye Yerusalemu nshya. Ndabizi hari abo wabibwiye, hari abo wabiteguje, hari abari maso. Oremene kiyemereyase. Ayi Mana, komeza ubiyereke, komeza ubangure amahishurirwa yawe muri bo, bakomeze kubona, bakomeze guhanga amaso iwawe, bakomeze gutumbira iwawe. Haleluya. Ubahishurirwa nka rya rindi wahaye Stefano igihe yaterwaga amabuye, aravuga ngo Mana ubababarire, ngo kuko batazi icyo bakora. Yarahishuriwe aho agiye, yarahishuriwe aho yerekejwe. Niyo mpamvu nanjye nsabye ngo umugeni wawe muri ibi biyaga bigari, komeza umutunganye, komeza umutunganye, wari usinziriye mubyutse. Ayiwe Yesu Kristo w'i Nazareti, kugira ngo abe maso, kugira ngo abe maso, kugira ngo abe maso. Girira neza buri umwe wese uriyo, urimo kwiheba, uri mu bibazo by'inzitane, ubuze uko agira. Oh Data wera, umusure, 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 umusure. Wowe utanga amahoro adatangwa n'isi, uyamuye mu mutima we naho asatiriwe, ariko abashe kumenya yuko imbere yawe honyine niho hari amahoro. Gahore ku ngoma, gahore ku ngoma, kuko uri Uwiteka, kuko uri Uwiteka. Uri Imana ivuga bikaba, uri Imana itegeka bigakomera, uri Imana yiheshereza icyubahiro mu gihe cyayo, ikakiheshereza kubishaka. Ububyutse bugomba kuba, kandi bugomba kuba imvura imaze kugwa. Yo Mana yanjye kandi Mwami wanjye, shyigikira abakwizeye, shyigikira abo ugomba gukoresha muri ubu bubyutse bari muri biriya biyaga bigari. Komeza kubategura, komeza kubiyereka, komeza kubereka yuko igihe gisohoye kandi kigeze kugira ngo buri wese ahagarare neza mu mwanya we. Data wera kandi Imana ikomeye, ni wowe byiringiro byacu, ni wowe munezero wacu. Tuzi neza yuko hano mu isi atari iwacu, ariko yuko igihe kigiye kugera tukayivamo, kandi tugomba kuyivamo tuyivanyemo ishema, kugira ngo tubashe kuzinjizwa muri Yerusalemu nshya, ishema ryo gutsinda ibyo turimo tunyuzwamo, imibabaro iteye ubwoba, ibyago n'agahinda. Ayi Mwami, dushoboze kuyibamo nk'abatari iwabo, dushoboze kuyibamo, kuyirirwamo nk'abatari buyiraremo, dushoboze kuyiraramo nk'abatari buyirirwemo. Bityo buri wese ahore yiteguye, buri wese afite igare rye, kuko umuririmbyi arambwira ngo ufite amagare 1000, kandi muri ayo magare 1000 harimo iryo wangeneye, harimo iryo wageneye buri wese utuye muri biriya biyaga bigari. Niba rero iryo wamugeneye rije, muhe kuba maso, amenye neza yuko muri kumwe, kugira ngo igare niriza kumutwara agenda anezerewe. Fasha ubugingo bwacu kugira ngo dukanguke, tumenye ko ibihe bidusohoreyeho, kandi kuri hafi gutwara umugeni wawe. Icyampa imbaraga zawe zikamanukira ku babyeyi, zikamanukira ku basore, Ayi Mwami, zikamanukira ku bagabo, Mwuka wera akabamanukiraho. Mu izina ryawe Yesu, mu izina ryawe Yesu, abo gucirwa kanzu basha kubacira kanzu, kuko watubwiye yuko abawe abo kurindwa uzabarinda mu busabusa, ariko uzarinda n'uzaba agufitiye umumaro mu gihe gikwiriye, n'uzaba ushaka kwigisha. Ayi Mwami, ayi Mwami, ndakwinginze kubw'imbabazi zawe kugira ngo uhagarare ku ntore zawe, kandi icyama n'abatarakumenya bakakumenya, bagahishurirwa yuko ibi ngibi byose nta handi bahungira atari muri wowe honyine. Ganza rero, utegeke, utegeke, utegeke abaperezida, utegeke abasirikare, utegeke Mana yanjye, Mwami wanjye, kuko bose ni ibikoresho byawe, kuko bose ni ibikoresho byawe. Uwo washaka wese wahuha agahirima aho ngaho nk'uko Nebukadineza byamugendekeye. Mana, duhe guca bugufi muri byose, duhe kukumvira, n'ubundi kutakumvira kwacu niko kutugejeje aha, niko kugejeje bene wacu mu biyaga bigari, cyane cyane mu burasirazuba bwa Kongo, aho bigeze, aho bigeze. Data, ni wowe wenyine duhaye ubugingo bw'abatuye mu burasirazuba bwa Kongo. Genda uhahagarare, ubigenze uko ushaka, ubikora uko ushaka, ariko ibambe ryawe rihabe, rihabe, uhumurize imitima. Haleluya. Data ndagushimye, Data ndaguhimbaje, kuko uri Imana yo kwizerwa, kuko uri Imana yo kubahwa. Reka buri wese akwizere nk'Imana ikomeye, reka buri wese aguhe icyubahiro cyawe, reka buri wese abone yuko nta kindi cyo gukora atari ukugucira bugufi, maze umwuka wawe wera amukoreho, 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 Umwuka Wera amusure mu mutima we, maze abashe gusubiza agatima impembero, yibuka icyo ngicyo ko ari cyo cyonyine cyamukiza muri situwasiyo agezemo imukomereye. Aleluya! Urakoze Mana kuko utwumvise, urakoze Mana kuko utugiriye neza, urakoze Mana kuko uri Imana idutegera amatwi, urakoze Mana kuko turi hafi kuruta uko buri muntu wese wundi yatuba hafi, kuruta uko imiryango yatuba hafi, kuruta uko abakomeye batuba hafi. Uturi hafi kandi ni wowe munyembaraga usumba abandi banyembaraga, ni wowe ushobora kuvuga ibyo uvuze bikaba, ni wowe ushobora gutegeka ibyo utegetse bigakoreka. Ayi Data, reba bari kwa muganga inkomere, ayi Nyagasani we, ayi Nyagasani, tabara, tabara, tabara Data, tabara bari mu baboroga, tabara wa Mana we, tabara, tabara bari muri koma, tabara, tabara ndagutabaje, ubigenze uko ushaka. Mwuka Wera, gera muri bene abo ngabo, gera muri bene abo, ukoremo umurimo, ukoremo umurimo, ndakwinginze ukoremo umurimo, kuko umuntu wese kuva agifite akuka ubasha kumugirira neza. Nanjye ndabasengeye, nta kindi mbasabiye, mbasabiye ubugingo buhoraho, basabiye ubugingo buhoraho, basabiye kukumenya batarakumenya, bakakwakira nk'Imana yabo, bakimura ibigirwamana bashyizwemo, bakimura ibindi byose, bakimura za Bayali bapfukamiye, bakagushyira imbere kuko ari wowe Mana nyamana. Na Nebukadineza yari yarakwemeye, nta yindi Mana ihwanye nawe, ni wowe Mana yonyine iri hejuru ya byose, isumba byose, itegeka bose. Data, ndagushimye, ndaguhimbaje, ndagushimye kuko unshoboje kunihira bene data, ndagushimye kuko unshoboje kuborogera bene data. Gira icyo ukora Mwuka Wera, gira icyo ukora Mwuka Wera, niteguye kukuzamurira icyubahiro. Gahore ku ngoma rero Data, gahore ku ngoma, kuko ni wowe wenyine, ntawe uzahwana nawe. Icyuba Satani naho yazamura imigara akageza hehe, nta na rimwe yagera ku cyubahiro cyawe. Kwibona kwe niko kwamuhurutuye mu bwami aho yari aramerewe neza. Ndagira ngo uduhe guca bugufi, ndagira ngo uduhe guca bugufi, kuko ni wowe wenyine ukwiriye icyubahiro. Yesu, ndagushimye kuko uri umwami wacu, ndagushimye kubw'amaraso wamennye, ndagushimye kuko uri present hariya mu burasirazuba bwa Kongo. Mwuka Wera, komeza ukore, kora. Haleluya! Ibutsa buri wese ijambo ryaba ryaramuguye mu gutwi ryo kwakira Umwami Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, kuko iryo ngiryo niryo ryamukiza muri situwasiyo arimo. Abarangaye bahe guhuguka, bamenye igihe aho kigeze, abasinziriye bakangure, abaryamye babyutse, buri wese, buri wese umuhe gukanguka mu ruhande rwe, kuko iki ni igihe buri wese arimo gusama amagara ye. Reka buri wese asama ye ayerekeza muri wowe, kuko ariho hari ubuhungiro honyine. Urakoze Data kuko unyumvise, urakoze Data kuko wumvise gusenga kwanjye, urakoze Data kuko ukomeza kubana nabo, urakoze Data kuko ukomeza kubegera, urakoze, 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 urakoze kuko uri Imana yumva. Ndagushimye muri uyu mwanya mwiza umpaye, kandi ndagushimye kuko nubwo jyewe nshoje, ariko urakomeza gukora imirimo yawe. Urakoze, urakoze. Ibyo byose mbigusabye nizeye kandi mbinyujije mu izina rya Yesu Kristo, umwana wawe w'ikinege waduhaye kugira ngo atubere incungu, adukize ibyaha, tuvane mu bubata bwa Satani, adukure muri Gehinomu, atujyane mu bugingo buhoraho. Amen, amen, amen.